umweyo nkagufasha, ndakubura hano inyuma. Ngabi, byihorere. Urabona se ntarangije? Ubuze ikimbabaje? Kubona utazabasha kuririmba. Ma, nanjye birambabaje. Ukuntu byari byanshimishije kuzakubona uririmba, byari byanteye morale. Ma, ubu byanyobeye pe, ndumva nabuze icyo nkora. Birababaje, ariko ntibitubuze kujya mu birori. Ndumva afite imbaraga noneho, kandi nayo ndambiwe guhora ndyamye. Ma, mwigireyo, njye ntaho njye, ahubwo ndateka vuba mpite nigira kwisurira Valentine kwa muganga. Nuko Ngabi, ndizera ko dusanga byatunganye. Yego. Hega usanzwe ugira umurava. Ku muhanda haje Max. Bite, Kazu? Komera, Gigi. Sha, noneho uyu munsi sinzi ko mbona abakiriya pe, kandi nshonje kubi. Gigi. Yo. Nakomeje gutekereza ku byo twaganiriye. Ingorane zawe ndazumva pe. Wenda sinagukemura ibibazo byose ufite, ariko naguha akaraka ko kujya ukora isuku hano muri butike nkaguhemba. Jyewe? Eh. Kazungu we, uravugisha ukuri? Rwose. Yewe we! Ko mbona ugiye mu bitisi, ntabwo ari menshi nzajya nguha, ariko nzajya nyaguha buri munsi. Kazu, yewe we, ubu koko nagushimira ne koko, umbwije ukuri? Ngombwa. Kigiye bite se? Ni sawa. Komera nawe, Kazu. Komera. Anita we! Karame. Twari turi aho sha. Bite se wowe ko uri hano? Nari nzi ko uri ku kazi. Ani, ndabona umeze neza, ariko urakeye pe. Ni byiza koko, Kazu. Sha, ngiye ku isoko nyine, ni uko nanyuze hano ngo mbasuhuze gusa. Mbwira se we, akazi kameze gate? Sha Gigi, kameze neza pe, maze kumenyera, kandi mbona banamfata neza. Uzi ko mfite n'icyumba cyanjye njyenyine we hanze? Ahubwo rimwe uzaza undaza. Yo, nibyo? Yego sha, nibyo. Shane, merci kabisa. Uzi ko nzaza rimwe? Harya si kuri ya nzu ya gatatu ukomeje umuhanda munini? Yego sha, naho. Hanyuma se amakuru yawe, Gigi? Ikirori cya none se ukiteguye ute we? Sha, mwebwe murashwanyaguza, ndabizera. Shane, ntabwo tukiririmbye. Tekereza, uzi ko Valentine ari mu bitaro? Ye baba we, n'ukuntu mwari mwiteguye sha! Sha Gigi, pole. Nta kundi wanjye. Dogiteri Joseph we, Muga. Karame, wiriwe mu Valentine. Kuhamagaye hari ikibazo mwagize? Muga, hari icyo nifuzaga kubabwira. Twigire hirya hariya se muri koridoro. Oya, si ngombwa, ntabwo bitinda. Muga, ndabashimira, ntako mutagize pe. Ubu Valentine yarorohewe. Nababazaga, murabona muzadusezerera ryari? Ubu ntitwataha? No, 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 ntabwo nareka Valentine ataha. Ntabwo arabo gutaha rwose. Ndabyumva, ariko Muga, atinze mu bitaro amafaranga baduca ntitwayabona. Ndabyumva rebera, ariko ubuzima bwa Valentine ni ingenzi. Erega si iby'amafaranga gusa. Biramubabaza cyane niyumva ko adashobora gutaha. Mama Valentine aracyakeneye igihe cyo gutora intege. Tumuretse agataha, byashoboka ko muhita mumugarura. Ntabwo rero ibyo nabyemera nta muganga bari kumwe. Ndabyumva. Uwakirigizwe na benshi ntabwo amenya uwamusekeje. Ibyo ngibyo rwose birazwi, abanyakuri n'abanyabinyoma muri ayo magana yose. Reka usikaga, indirimbo yakunaniye kuyifata? Aha Pazo, nawe reka kumusiteresa rwose. Ukareba urutwe gusa. Icyo wansabye ni ukurimbana namwe gusa, ntiwansabye gutwara. Kagabo, twese turabizi, bababajwe n'ibyabaye kuri wa bakobwa. Ako manzi, wabaye ute koko? Uyu mucecekesha ahubwo ziba wowe, byibura amanzi wari kwitanga. Sinumva se. Murekere aho mwese, nta soni mufite? Teacher Moses. Ni iki se? Nta kibazo, turi kurepeta. Twe ntabwo turi butenguhe ikigo cyacu nk'aba bakobwa. Ese mwe nta kindi mwakoretse guhora muhanganye n'abakobwa? Ntimwanabashyigikira nka bagenzi banyu? Teacher, ngenda bashyigikiye rwose. Valentine, umaze ute sha? Sha Ngabi, urakoze nyine, ndumva birimo kuza. Valentine, byibura ubwo wabonye imbago urajya ubasha kubyuka ugendagenda. Gakeya nyine. Muto. Wi. Uri hano? Yego. Mwe mwahageze ryari se? Uzi ko nari nzi ko mwese mbatanga hano? Na papa aje gusuhuza Valentine. Uraho Valentine? Ndaho. Urumva umeze ute? Ndimo koroherwa. Murakoze kuza kunsura. Ndabibona kuri koroherwa rwose. Gusa nyine ikimbabaje ni uko ari ugiye gutuma abandi bataririmba ku munsi w'isabukuru y'ikigo cyacu. Nawe si wowe. Ariko Valanti, kumona wakize ubu ntiwaririmba koko? Ese ubundi ra? Sha, yaba byashobokaga pe. Nyine na mama yavuganye na Dogiteri Joseph, gusa nyine yamubwiye ko atareka ngenda nta muganga tujyanye. Ubu se nta muganga twabaza? Papa ni Ndakumva, Ngabe. Kuri umuganga ntimwakwemera mukabidufashamo koko? Yego, ni uko. Ndumva ntazi niba byakunda. Daddy, please, ndakwinginze, wenda ubaze niba byakunda. None se ntushaka kumva ndirimba, daddy? None se Valanti, kuko urumva ufite intege ku buryo waririmbana n'abandi? Cyane rwose, papa, ni ukuri ndumva nkomeye. Na papa watujyana tugahita tunyura no kuri Gigi. Itonde mbaze njye kubaza Dr Joseph. Ndaje ubwo mu kanya mbabwira icyo ambwiye. Nta kibazo, turategereza. Ewana, murekere aho kabisa, nge nimundeke. Ewana Kagabo, ubwo uracyahakana man? Vugisha ukuri ko utari kuririmba witekereza Valentina gusa. Manzi namaze, ariko ubundi. Bamaze siki iryo shino ryabajyana kuri stage. Umva Pazi, we humura wana, reka tugire stage ubundi urebe ukuntu. Zibasenyere, reka dusubiremo inshuro ya nyuma. Aha ngaha reka turirimbe ubundi ugire amahoro. Twagiye. Nizere ko inoti ukiryibuka. Twagiye. Kubura umukobwa muri iyi myaka ni ukuri biragoye. Abakubwira yuko bagukunda n'amagana ni benshi cyane rwose. Ubutumwa bugufi wagira ni 1000 nibura buri saha. Uwakirigiswe na benshi ntabwo amenya uwamusekeje. Ibyo ngibyo rwose birazwi, abanyakuri n'abanyabinyoma muri ayo magana yose agomba guhitamo umwe, azamumenya ate? Baragowe bakiri bato, baragowe bashiki bacu, baragowe bararenganye, baragowe niyo bakuze, baragowe barabakira, baragowe bakabareka, baragowe birababaje, baragowe, barababaye, baragowe. Abari bacu. Muraririmba neza abasore. Yego, teacher. Ariko umwuka wanyu muwubike, nzanye inkuru nziza cyane. Teacher Moses, Oui. uje kutubwira se ko tubanza kuri stage? Oya Pazo, ahubwo directrice yabonye amakuru meza avuga ko Valentine yavuye mu bitaro. Ubu groupe y'abakobwa yose iri mu nzira iza hano. Abakobwa baraje ye baba we, mbega ibintu byiza! Teacher, nabo bararirimba se? Ariko rutwe ntukabe ikigoryi. Ubwo se baba bari buririmbe tukaba turi kumara icyo hano twitoza? Nibyo Kaga, muganga yemeje ko Valentine ashobora kuririmba rwose. Wow! Ewan, nishimiye Valentine kabisa. Ya, ubwo rero bivuze ko mutakiririmbye. Ngo iki? Ubwo rero mubyihanganire, ahubwo abakobwa baririmba nk'uko byari biteganijwe. Muze rero tubashyigikire. Yibaba we, ngiye simbyumva na gato, simbyumva. Ase teacher, ubwo koko urumva ibyo bintu wowe ari byo? Ese kuki directrice yita ku bakobwa gusa? Ubundi se ubu ni ukuvuga ko twaruhiye ubusa twebwe? Oroshya ibintu Pazo. Sha ewana, ikinshimishije cyane nuko Valentine yavuye mu bitaro. Wumva iki nacyo zibaho senye. Gusa gusa. Komera muyobozi wacu Murengezi, amakuru ukiyanyura. Uraho neza Nkubito we. Uraho cyane. Rozari, iminsi myinshi sinari nguherutse rwose. Uyu munsi nanjye naje ahagaragara. Muraho neza se namwe? Yewe, turaho rwose. Ariko ubwo umperuka iwanyu ubushize wari ukirwaye. Reka reka, ubundi muryerye rwose. Biragaragara. Muraho neza mwese. Kayijuka we, komera ye. Yewe, uyu munsi ntusanzwe rwose, utumye twese twongera kubonana. Mbonye n'abahungu bawe ngabona Cyusa barakuze babaye abagabo pe. Oya, babaye abasore. Yewe, nizere ko utababonye bakubagana. Oya, nta kibi cyabo rwose. Umukobwa wawe ariko ntawe nabonye ari hese, ntabwo yaje mu birori by'ishuri ryabo se? Ngabire se? Yajyanye n'abandi bana ku bitaro gusura mugenzi wabo wajyanywe mu bitaro amaze gukubitwa. Ubwo ntuvuga wa mukobwa wa Karisiti? Niwe, niwe rwose. Yewe, ameze nabi pe. Uwo mwana naramusuye, biriya bintu ni agahomamunwa. Urabivuga urabizi. Ariko turaza kubikurikirana. Oya, biriya bintu ntabwo twabirebera, ntibishoboka. Birakabije rwose, birakabije. Uzi ukuntu abakobwa baba biteguye kudususurutsa iyo Karisita atagira Valentina kuri bari barabyiteguye cyane. Yewe birababaje pe, agahinda birababaje cyane. Yarahemutse. Kuko wagira ngo harimo n'akagambane. Yarahemutse. Mureke twumvikane nk'uko twakomeje kubivuga rero, uyu munsi twese duteraniye hano twizihiza isabukuru y'ishuri ryacu. Sinshidikanya ko mwese mufite amatsiko y'ikintu nyamukuru twabahishiye uyu munsi. Ndabanza ariko kubiseguraho kuko twatinze gato kukibagezaho, ariko ubu baje. Nimureke twakire gurupe Sakwe, mumfashe kandi duhe amashyi aba bakobwa. Uri imbere yitwa Anike, agakurikirwa na Ngabire, hakaza Mutoni, Valentine ndetse na Gigi. Niko numvise neza cyangwa diregitirise ahamagaye Bangabire? Niko avuze da, singabariya se baraje. Yampaye nka data. Valentina se ntiyari mu bitaro? Muraho mwese, uko mutureba rero kuva ibumoso kugera iburyo hari Gigi, Anike, Mutoni, Ngabire, njyewe ndi Valentine. Tugize gurupe yitwa Sakwe kugira ngo tubashe kuba hamwe namwe uyu munsi. Twanyuze muri byinshi, tukaba twishimiye kubaririmbira muri ibi birori byo kwizihiza isabukuru y'ikigo cyacu. Nk'uko mutureba rero turacyari bato, turi urungano, tukaba tugiye kubaririmbira indirimbo ivuga ku bushuti. Tukaba twizeye ko ibasigira ubutumwa kandi bikanabashimisha. Azamuka hasi n'ahamanuka, iyo turi kumwe sintinya ejo hazaza kuko nzi ko uzaba uhari. Mbona umucyo mu mwijima, ubuzima bukaryoha iyo undi ruhande. Nanjye udahari na wowe nahari, dufatanye urunana, tuzazamuka tugere kure kuko ngufite nawe ukaba umfite, uri njye. Ayeyeye, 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 uri njye. Ayeyeye, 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 uri njye. Ntera intambwe aho ushinguye, kandi nizeye ko ntayoba. Tuzimura imisozi, shyira inzira aho itari, ibikomeye bizoroha, nta cyiza twitambika kuko undi ruhande. Nanjye udahari na wowe nahari, dufatanye urunana, tuzazamuka tugere kure kuko ngufite nawe ukaba umfite, uri njye. Ayeyeye, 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 uri njye. Ayeyeye, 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 uri njye. Nzigera. bibi, no mu byiza, no mu byiza. Nanjye udahari na wowe ntahari, dufatanye urunana, tuzazamuka tugere kure, kuko ngufite nawe ukaba umfite. Uri njye. Ayeyeye, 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 uri njye. Ayeyeye, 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 uri njye. Mana yanjye we, simbyumva pe. Oh my God, uzi ko nabonaga abantu bose bandeba, nabonaga batangaje n'ijwi ryanjye. Digi, nawe we bikagenda. Jani, ntujya uhinduka pe. Aha, kumana yanjye. Mbega indirimbo nziza cyane mwaririmbye. Mwakoze cyane rwose bana bacu. Papa, ijwi ryanjye se rivugaho iki? Mwese mufite amajwi meza cyane. Okay, reka ndibariza mama dorazanye na mama Valentine na Gaje. Inkumi, mbega ibintu byiza mutweretse. Amajwi yanyu arahebuje. Valentine we, nanjye ndashaka kujya muri groupe. Mwana. Oh, Valentine mwana wanjye, uranshimishije cyane rwose. Umeze ute? Mama, ubu nyine ndishimye cyane. Iyaba gusa ntari gusubira mu bitaro. Nta kundi ubu ibyishimo birarangiye kwa Heri. Papa, ndakumva ni ko nkwinginze wahetse ba Valentine bakaza mu rugo tukarara duserebura. Sibwo se nawe wakurikirana Valentine neza atarinze gusubira kurara kwa muganga? Mama Valentine wabyemera se? Numva nahera he nanga ko Valentine yirarira kwa dogiteri koko. Okay, ubwo rero mwese ni karibu niba ababyeyi banyu babyemeye. Nawe nsaba gushya. Shanizere ko nanjye mu rugo bemeranye. Ubwo se babyanga muto kandi turi no mu kiruhuko. Bwana Gakire na madamu, sinabona uko mbashimira. Ese byashoboka ko nagaje gumana n'abakuru be? Byamfasha kugira utwongera kwisubiza ku murongo mu rugo. Eyo, cyane rwose mama Valentine. Nta kibazo pe. Gaju, nawe ni karibu mama. Yes, mwakoze. Mfite ababyeyi beza. Nanjye ni ukuri biranshimishije. Yeee, dore papa, papa uraho. Uraho neza Gaju. Valentine mwana wanjye, numvise ukuntu muririmba, mbega amajwi meza we. Karisi, waje. None sinari kuguma nkerekera sinze gutera inkunga umwana wanjye ari kuririmba mu birori. Valentine abaye iki? Mwana wanjye we, wabaye iki mwana wanjye? Gakire hari hano byagize umuhamagaro. Wabaye iki mwana wanjye? Mpamagare muganga Gakire.